Kurikira isomo ry'Ikinyarwanda umwaka wa mbere, ikaze kuri mwese. Bana bato rero, aho muri hose nizere ko mwiteguye, mufite amakaramu n'amakaye kandi mwiteguye kwiga uko bikwiriye. Ikaze kuri mwese, mwibuka gukora subscribe. Uyu munsi tugiye kwigira hamwe ingombajwi K. Itegereze neza uko ingombajwi K yandikwa. Hanyuma ngiye kukubwira agakuru, tega amatwi wumve kandi ugende usubiramo buri jambo ryose mvuze riri muri ako gakuru. Karire ararira. Subiramo. Karire ararira. Karara arurira. Karara arurira. Karera ararakara. Karera ararakara. Nizere ko wamaze gusubiramo neza nawe aho uri, ukurikije uko aba bana bagendaga basubiramo. Mubyeyi, gerageza gufasha umwana aho uri kugira ngo ashobore gusubiramo inshuro nyinshi. Ubu rero umwana yabaye umuhanga. Mbere y'uko dusoma imigemo kuri buri jwi, ndagira ngo mbibutse ko inyajwi z'Ikinyarwanda ari i, u, o, a, e. Bityo rero turabona ko k iri kumwe na i dusoma ki. K iri kumwe na u dusoma ku. Dukomeje, k iri kumwe na o dusoma ko. Hanyuma k iri kumwe na a dusoma ka. K iri kumwe na e tugasoma ke. Ndizera ko uri kwitegereza neza iyo migemo kandi ko ugiye gufatanya nanjye tukayisoma. Turasoma ki, ku, ko, ka, ke. Ubu rero wamaze kuba umuhanga, umaze gusoma amajwi yose. Tugiye kwegeranya ayo majwi hamwe n'izindi ngombajwi wize ubushize kugira ngo dusome amagambo. Ese uribuka amagambo yari ari muri ka gakuru? Reka dusome. Ninsoma ndakubwira usubiremo. Uriteguye? Yee, ngaho reka tugende. Karire ararira. Subiramo. Karire ararira. Karara arurira. Karara arurira. Karera ararakara. Karera ararakara. Nyuma yo gusubiramo amagambo yari agize agakuru kacu, tugiye kurebera hamwe andi magambo atandukanye arimo ingombajwi K. Ngaho rero reka dufatanye gusoma. Nyuma yaho ndabasaba ko mufata amakaye yanyu mukandika ijambo rya mbere. Urukero. Urabona hariya hariho ingombajwi K iriho e. Irya kabiri, ikiraro. Bana mwabyiboneye rero, ngaho nimufate amakaye yanyu mwandike kandi musubiremo kenshi, munashake amagambo atandukanye y'ibintu bibakikije. ashobora kuba agaragaramo ingombajwi K twize uyu munsi. Urugero: ukuguru, ukuboko, ikawa. Inshuti zanjye, ndizera ko mwakunze iri somo. Njye mwari kumwe nitwa Nsengimana Daniel. Ndabashishikariza gukanda kuri subscribe kugira ngo mujye mubona n'andi masomo atandukanye nzajya ngenda mbakorera. Bye bye, naho ubutaha. Imana ibane namwe.